abazigaba muraho uyu munsi tugiye gutatura ibyanyu amamuko yanyu inkomoko yanyu amazire yanyu mu byino uko mwabayeho tugende ducukumbura na gakondo yanyu turayigeraho tubasesekazeho n'imiryango migari ariyo twita moko yakomotsweho nibyo bicumbi bikuru mbere yuko dutangira twanzika rero ndagira ngo nsubize mbere na mbere wabanje abo tutataramanye mu bushize dutaramira ku basingana abanyiginya ndagira ngo mbabwire yuko ubundi imbaga y'abanyarwanda ibumbiye mu bice bitatu hari ibicumbi bikuru nk'igiti cy'inganzamarumbu cyahanganywe n'u Rwanda igice cya kabiri ni imiryango migari abanyarwanda babumbiyemo nk'amashami y'inganzamarumbu hakaza n'igice cya gatatu arizo nzu z'imiryango nk'udushami twera imbuto zikwiriye igihugu ibyo byose rero icyo dukunze kwita cyane amoko ni imiryango migari ariko burya mu Kinyarwanda amoko n'ay'ibiti amoko n'ay'ibimera amoko n'ay'inyamaswa naho umuntu bavuga imbaga bavuga ishyanga bavuga imiryango migari ngayo nguko rero reka ne kuvumbya ayo mwengewe reka twanzike ko bazigaba abazigaba ni abakera na kare ntabwo ari abavuba nka ya nzoga y'inyingano y'impangukano ahubwo basesekaye mu Rwanda bari kumwe n'abakuru babo bitwa abasinga ahasaga muri za 300 mbere yuko bumeza imukayimuka n'iturwa ry'abanyarwanda nk'uko twabibonye habanje abasinga hakurikiraho abazigaba abanyiginya baza nyuma mu gusesekara mu byino kw'abazigaba baje baronda ubutohe bw'icyogogo cy'uruzi rw'Akagera maze baragenda bashinga intebe yabo hariya mu murenge wa Mwiri na Murundi wo mu karere ka Kayonza ndetse bafatiraho n'umurenge wa Rwimbogo mu karere ka Gatsibo ubutohe bw'uruzi rw'Akagera rw'ibiyaga bya Nasho rwa Nyakizinga n'ibindi ntarondoye maze barajarama bituriraho ngaho izina ryabo ni izina rihuje n'ibigwi basesekaranye mu byino abazigaba mu Kinyarwanda bivuga abarema byiza byiza abagambirira ineza abateka ineza abatamba ineza abimana ineza ibihe ibihumbi ngiryo zina ry'abazigaba ng'umurage abazigaba bafite kugeza amagingo ya kuva basesekara mu byino ahasaga muri za 300 abazigaba barororotse barema ibihugu byinshi kuri ubutaka bw'u Rwanda kuko baremye ibihugu bigera kuri 600 abazigaba bakomotsweho n'imiryango migari 3 cyangwa se moko 3 harimo abazigaba nyirizina bakomufite inkomoko kwa Kazigaba hakaza abahinda bafite inkomoko kuri Ruhinda rwa Kazigaba hakaza n'abagesera b'abazirankende bakomoka kuri Mugesera wa Muzirankende wa Ruhinda rwa Kazigaba nuko ngo abahinda nabuze uko abazigaba niwe batwaraga igihugu cya Karagwe hakaza na Nkore yo muri Uganda ndetse burya n'uburasirazuba bw'u Burundi bwatwarwaga n'abahinda abagesera b'abazirankende batwaraga igisaka bagatwara ubushiru ndetse n'ibindi abazigaba bo bari mu Rweya rw'umubari nicyo gihugu cy'ikubitiro bahanze baza no muri za Kingogo bagera muri za Bugamba Kigamba n'ahandi ubu niwo muzi w'abakurambere babazigaba basesekaranye mu byino babyara imiryango migari twese dufite ubu ariyo moko y'abahinda abazigaba n'abagesera abasinga bagize ibihugu bigera muri 16 abazigaba bagira ibihugu 6 umva byari bike ugereranyije na bene wabo bazanye tugikomeza rero abazigaba nibo bakomokwaho n'abagesera babazirankende mu Gisaka Kazigaba yabyaye umwana w'imfura ye witwa Ruhinda arangije amubwira ati rero ambuka uru ruzi rw'Akagera ugiye hakurya hariya uhangaye igihugu aho yamubwiraga kuri ubu ni muri Karagwe mu gihugu cya Tanzania aragenda ahangaye igihugu amaje guhangaye igihugu aragenda akajya yambuka akaza kuri ubu butaka akaza guhiga bukiye akubitana n'inkende akagasimba gasa n'umuntu akagasimba ati ntabwo nagahiga kugahiga nuko ngo nuko kica akagacyura nk'umuhigo w'inyama giye kurya aragenda ageze burungu arabyara byawe umwana mwita Muzirankende
muziranye ndamaje gukura aramubwira ati rero mwana wanje reka dufate ubwinyagamburiro hakirikare ambuka akagera usubira hariye mu burengerazuba uhangaye muri iriya shyamba ry'igisaka ubundi kuvuga ngo gisaka nyirizina ubundi mu gisaka mu kinyarwanda bivuga ishyamba ry'inzitane ambuka ujye muri kiriya gisaka ugende uhangaye igihugu muziranyenda araza ahangaye igihugu ari kumwe n'umuhungu witwaga Mugesera barororoka babyara umuryango w'igikonyeza ukomeye cyane witwa abagesera abagesera igihugu cy'abagesera cyahandwa hasaga muri za 1500 abagesera ubwabo bakomoka kuri Mugesera wa muziranyende wa Ruhinda rw'akazigabo abagesera kuri ubutaka bw'u Rwanda bari bafite igisaka cy'abaziranyende bakagira n'ubushiru ubushiru bwari hariya igisaka cy'abaziranyende cyari mu cyari gifite uturere dutandatu harimo ubuganza bw'epfo aribwo Rwamagana hakaza ubuganza bwa ruguru aribwo muri iriya mirenge ya Gicumbi irimo za Rutare irimo za Giti hakaza noneho ubuganza bw'iburasirazuba mu karere ka Kayonza akaza mirenge hariya muri za Ngoma hakaza migo nako migongo ni muri Ngoma mirenge ni muri zazaza hakaza na Gihunya muri Kirehe ibyo nibyo byaremaga igihugu cyitwaga igisaka bakagira n'ikindi cyitwaga ubushiru kazigaba we yasigaranye ingoma y'urweya rw'umubare abana bavi ndimwe na baruhinda nibo barazwe ingoma ye nibo bamuzunguye abazwe mu mateka ya vuba harimo witwa Kabeja niwe abanyiginya basanze atwara umubare urweya rw'ubundi cyitwaga igihugu cyitwaga urweya rw'umubare urweya rw'umubare niko cyitwaga icyo gihugu cyahazwe n'abazigaba nuko ngo rero abazwe mu mateka hari uwitwa Kazigaba wahanze ingoma y'umubare hakurikiraho uwitwa Kabeja uzwi mu iyaduka ry'abanyiginya asaga muri za 700 haza n'uwitwa Nyamigezi wari sebukwe wakazi ari se akaba ari nawe sekuru wa Gihanga niwe wabyaye Nyirarukangaga rwashakanye na Kazi babyara Gihanga cyahanze u Rwanda.